igihe bazamenya imico yawe batari myiza wakwisuyeho wahinduye umukunzi w'icyo manzi. Ejo nagiye mu rugo wa Imakire nganira na se, nganira na nyina. Pasiteri Elie rwose turaganira turasabana ko tuvugana kujya dani na Imakire ngo ababyeyi barabishyigikira, twumvikane ko twese tugiye kubishyigikira bariya bana, twese nabakorera n'ubukwe bwiza ku rusengero, akaba ubukwe bw'intangarugero. Urusengero rwacu rukagira agaciro, urusengero rwacu doho noneho abantu bakabigira intangarugero. Ubu ngubu muzi umwaka turimo, muzi ikinyejana turimo. Ibyo bireke papa na papa Imakire n'abantu bakuru babi. Oya, ngiye icyo kibazo ngende. Ibyo bintu ni ibya kera, wagira ngo muracyari ku bwa Yesu, ntabwo ibyo bintu bikibaho. Oya, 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 none se. Dani ko muganira, dani ko muganira. Igitekerezo cyo. None se, ntutumvikane. Kuko yamaze gutandukana na kariya gakobwa kariya kanywa tabi, ubu ngubu ikindi twakora ni ikishye. Ariko se Dani ntabwo akunda Imakire. Icyo mushaka ni umubere mu mutima, gutwika urugo rwa Dani. Kurutwika se dute? Tangu turutwika. Dani ntabwo akunda Imakire. Reka mbabwize ukuri, Dani ntabanaye na Imakire. Sinzi njye. Oya, ntacyo niko kugisha. Ushaka kudutega iminsi ariko ushaka kudutega iminsi nuko njye mbizi. Oya, oya, yamaze gutandukana, yamaze gutandukana na Karine. Ikindi se ni ikihe? Ikindi ni ikihe? Abarwanyi b'ikihe? Ibyo mwavuze ni ibyo? Ndabashyigikiye nanjye. Yego, ngaho ni ukwitegura ngo tukabyifuza. Yes, ndakora ibyagiye rero. Akuda ni ninde ukurangiye hano koko? Nakoze kuba najanga, urumva nakoze ikosa koko. Nsije gukora iki hano? Urabona mfite umwuka wo gusakuzanya nawe koko? Nahamenye, urabizi ko njye ntacyo mbeshya. Ariyo mpamvu nkubwira ko nkukunda, kuko cyangwa ndakubeshya kandi nakubeshya. Ejo nabonye Aline avuye ku isoko, ndamukurikira. Mbona yinjiye muri iki gipangu, nuko ngo ko nahamenye. Sidani, ko nakwiyamye ko ntagushaka mu maso yanjye, uranshaka hirya? Akose nikora niki twapfuye iki koko? Umva, mbabara ugire vuba ugende. Nta mwuka mfite wo kuvuga. Urabona ukuntu meze? Ngira ngo wabibonye. Kira vuba umvira rwose. Umva, meze nabi pe, ndakwinginze. Wafashwe gute? Aline akimara kumbwira yuko urwaye, mu by'ukuri sinigeze nsinzira. Ntiwigeze usinzira se uri muganga? Njye numva nta mpamvu ufite zo kungirira impuhwe cyangwa kuntekereza cyane. Ntayo rwose. Ok, ibyo tubyirengagize basi. Mbwira niba urwaye urembye cyane, mujyane kwa muganga. Ababyeyi hari imiti ndayifite. Basi surumva ushaka kurya iki? Akusida nk'iyamikangaye koko, nk'iyame gute? Ntacyawe nkeneye. Icyo nkeneye buriya ugeze gutyo ugasohoka muri iyi nzu, wamufashije. Nicole, nyumva, ni ukuri ni wowe igisubizo. Ariko se gute ariko? Urabizi ko mfite ibibazo, wintererana. Sibyo, ndakwinginze. Niwe ushobora kumvura, urabizi ko ndwaye. Umva witoma nseka. Mfite agahinda. Niko, nakoze uko nshoboye kose ngo nkwereke ko nkukunda. Ariko wowe ntushaka no kumbona. Ntabwo se kunakubwiye ko ufite umuhungu inshuti yanjye, si byo? Dufite gahunda yo kubana, uragira ngo nzabane n'abagabo babiri? Wampaye amahoro Dani, wase tukaba inshuti zisanzwe ukareka kunisha umutwe? Ntabwo byashoboka, ndagukunda. Ntabwo byashoboka. Reka nkwere ku muhungu dukundana, si byo? Uhagarike amagambo yawe aryohereje ingizo za mesaje ngibyo bike.
sajye we no ni ibintu mba nishimbira akore iki sibyo ni ngonga Justin ukubaza gusa ari kampana akorera yatsindiye isoko ry'umuhanda singomba kukubwira umuhanda wari wo ese impamvu uri kumbwira nabi nuko ngenda umukene nese mureke ariho waje mbere uzi ko hari n'izindi mpamvu zitatuma nkundana nawe ariko mfite uwo nkunda izo mpamvu nize oya baba rewe imbaza byinshi menya kwa hari kandi turateganya kubana basi uri murabiha agaciro kuba nageze aha nakagombye kuba nayobye ariko kubera ko urukundo rutayoba nageze ahubwo se kuri kumpindira wagurutse ukagenda Tena urabona mfite umwanya koko kwirwa tsakuriza tsakusanya nawe. Okay reka ngende basubwarukira. Eh kurakoze cyane rwose. Kandi zirikana ko ngukunda niko. Ari iki kintu kimwe ngiye kugusaba simushaka hano tena. Sima gukeneye pe. None si Deborah. Papa kwatinze kandi dushanye ndumva nshaka kugenda nawe kandi yari yaguhamagara yari yampamagaye nisi kwatinze singe ndumva nshaka kugenda afite gahunda nyinshi name ngo asanga nyinshi ku kazi bongeye kunuma aho ngo hari ibintu ngo bashaka ngo kumba sobanurira urumva rero ngize amahirwe bashobora kongera kugira ute kunsubiza mu kazi reka tumurindire gato nk'iminota nk'icumi turebe Nese ubundi aratinze. Yarambiye ko bari gusezerana ku bapasiteri bagiye gutandukana guse iyo byibuzaza kutubwira ko ari bitinde. Ewe, ni atari. Ahubwo dukimurindire kambwira kantu. Gahunda yawe nyarimo neza pe. Birimo neza. Birimo neza se igihe wahereye umbwira ngo birimo neza rebashi igihe gishize. Ako Dani. Reba ahubwo igihe gishize imakira amazi wawe urebe n'igihe maze nje muri ibi bintu ngaho geranya na umbwire ako bi wakagombye kuba warabikoze kumana yanjye warabikoze mbiri none se debe igihe gishize n'ukuri kandi nge ndabangamiwe Deborah ndakumva cyane ko ubangamiwe imakire ndi kumushukashuka sibyo ndi kumushukashuka birenda gucama rwose n'ugira ikibazo we ihangane ibintu byawe mbirimo neza isa kuyindi imakire ganje nayo turaziranye cyane ariko ariko se ubundi reka mubaze iyo imakire ubundi abatekereza iki mbabare niba wowe muganira abakubwira ibi icyambere imakire aragukunda yahara buri kimwe mukabana oya ngende ndabizi imakire arandyarya ahubwo ngiye hari ikintu ndi gutekereza imakire nkurikije amateka mfitanye nawe ashobora kuba hari ikintu ashaka kibisi watekereje kibi kitari cyiza nusi ariko nawe ibi bintu ibi bintu bibaho pe umukobwa akaza urumva akiyambira ku musore ndabizi bibaho ariko we arakabije none se urukundo rukoresha urukundo rwakoresha buri kimwe sibyo ahubwo reka nkwereke ndagira ngo dufatanye nge nawe umfashe urabona imakire n'umwereke inabi umujinya iki kutamwitayeho azahaguma icyo nagusaba nuko nawe ngaho muryarye umubeshya bishye nawe ndi kumushukirega ndabizi nyine umwereke ko ntacyo bigutwaye ko nyine ko wagukunda ntakintu bigutwaye maze urebe ko atazahava nge ndakwishije ibitangaza ko imakira atazaharamba nuramukoresha nicyo kizatuma hava cyane bizamfasha ahubwo ndamutse nkozi ibyo ngibyo ntago yaba cyavuye yatangiye gutekereza ko natangiye kumukunda ndabisi ko yahava nge mfite uburyo nabigenza ahubwo ikindi gihe ibintu byo kurya cy'umuntu igihe kumbwira ko utabishobora nabishobora ngo nerekeye imakire ko ngo natangiye kumuhusha ntabwo nabishobora reka nkwereke ahubwo ikintu nshobora kumfasha nagira ngo wegere papa
papa arashaka kumva nahariye kandi azahamva ni wawe ashaka kwamva wowe buryo se wowe naguze ibintu remyankoreye remera ajya mubwira ko kusengera bancaka papa nawe ngo barancaka ngo ngende kandi n'ikindi ngo kusengera bajye kwazana ngo ibintu by'icyongereza ngo ngo bajye bigisha icyongereza ngo n'izindi ndimi urumva n'imvi wawe izahita bipfa nzabona nzavana imakire gute none se nge nabwira papa gute urumva namubuza gute ahubwo wowe ngiye kurundi kubitekereza nta kuno se waje uva ku igari ya Kakiro urumva ukamubeshya kuzajya uva ku igara Kakiro hanyuma ukajya muri kora rukwiye yes nibyo ndashibye nabyo birashoboka ndashaka kugira ngo ngira sibyo ngiyewe kuko harano umuntu ushaka kuma amafaranga ngiyewe urumva ndabigufashamo ujye uva mu rugo urumva ujye kuhe ati kujye ku rusengero Alex umva ngugira inama ya kigabo Karine mwikuremo mureke Simani Karine namwikuramo gute mureke kabisa uzikonze ngiye ndyama nkubona nkabona Karine mu maso yanjye kumubona rero bisa kugora ni umurota ni ugira ute nibikureba ushaka kwamwikuramo niyo nama naguha kuko ewan urimo uratakaza umwanya wawe shaka ibindi ukora Karine umureke rwose Ese basi nta nubwo wamenyerana n'abana be bari ngo aribo dushaka none nibonera abana reka Karine sinzi uburyo nabigenza kugira ngo mbone abana Alexi na Karine tuwe tumuretse ariko ndashaka abana Alexi ndakumva bari abana sinzi hano wabakura sinamenya ngo adresse yabo ni hehe nunu Amprisi no sinzi naho wenda uri amugore akomoka nyine ukavukire ntayo nzi cyuze tumenye ngo abana haraho yaboheresha urumva keretse mbonye ahantu nibura mama wa Karine yagiye nyine ntabwo wava kwamenya kuko ntabwo tuzi ngo yavukiye he ise ni mu majyepfo na majyarugune no ntabyo nzi gusa n'ikintu basi ushobora kumfasha kuko nkeneye abana banjye uretse nawe naramubuze nagize gute narashatse waramfashije ndabizi ariko okay kantekereza hari abakobwa babiri byibuze nibo bagufasha nyine kumenya ko Karine avuka muraziranye saba abakobwa muraziranye ya nyine ndabazi gutya ndabazi ariko ha serivisi zawo wa baby cash amafaranga kabisa nibakorera ubusa nta bya miningo fanta iki no amafaranga yashatse nkabona abana banje cyane nta kibazo nayo yatanga nana yatanga nakemera nka nayo yatanga nanaguze ariko nibura nkabona abana banje biragoye akubyibuze bakumenyera ku gace kuko nuba ngo ugiye gushaka ngo se bamenyera gace gusa kandi nge nshaka abana gace kikize nge ndashaka abana nakaka gace Okay, twabashaka nagwa connection. Nagwa connection ukabashaka. Naho wundi reka nkwizo kuri mwana. Ese abakobwa barimo wundi witwa Rine. Uretse kwihuta ariko. Uretse kwihuta. Uhenza bakubwira afta. Amazina yabo neza. Cyangwa se nzabanze mbakwereke ubonde amasura yabo. Ahubwo ngereka nkubwire. Mana ndababaye. Wibabara reka kubabara Karine asigaye ambuza amahoro akubuza gute se namukundaga sengiza umva nkubwire rero nikuremo kuko kumushaka byakugora ubwo se guko compromise jana ngo ndagira yo kabisa Kampala rero ni umurwa munini cyane kandi ni yes niwaba nihaba umva sinzi wamukurize wamushakire muri Kampala Karine ni cyane so wagiyeyo namubona nibura nawe mweruka usama ku mfite nuko yaba ari Uganda hari muri Kampala kandi Kampala ni city nini cyane umva ni umurwa munini cyane wagutse ni umva wazenguruka ibyo bintu by'umweru n'umwaka n'imyaka myinshi cyane ni wamubona bivuze yuko wowe ahubwo mureke Karine wanjye yaragiye kwe uyu muvuga mureke wishakira abana bawe
ubwo nyine nzakonekta nzakubwira nyine kongana nawe ukore kandi rya rumuze nabo bantu bamfasha base kugira ngo nibonera abantu ufite namba yanjye mfite yawe tuzahavugana ikibazo tuzavugana urakoze reka nihute ariko uzamba bari ubigire sibyo ambo nizere ko umvise ide zanjye waretse ko nahuye n'ibibazo ngiye gutya ndi kwitegura ngiye kugenda numvere mi arimo arabwira papa ngo mu kurusengera ngo bambuze ngo abantu batangiye ngo gukumba sabaza urumva ngo warakora inama ngo Debora ngo ari hengo yarabuze ngo yari umuririmbyi mwiza ngo ibintu byasubiye inyuma urumva atangiye kuneranya kuri papa numvishije umujinya nyinshi ndavuga ati se Remi koko amaherezo na yayi kwa arimo aranyivangira mu bintu naragenda mbwatirimi uri mu biki koko kubw'amahirwe make nsanga na papa kuko yafashe umwanzuro ngo ngwino ngwino mu rugo ngo nimba icyongereza ushaka ngo kurusenge bagiye kukizana ngo none wese icyongereza gusa urumva ngo ni igifaransa igiswahili Mwini ndi misose. Ndamwinginga mubwira uburyo kitugeze kuri kandi kwa ndi kwigara abahanga. Arambwira ati nta buhanga nanga ku rusengero hazaza abantu babizi. Unyumvire nawe. Agahinda karanyishe mbura ukuntu mbigenza neza. Sibwo kugiye kunsiga ko baba nta kindi kintu nakongera kwishoboza. Sha ubabwira ubusarabaye. Aiwe, umba bikimara kuba rose sinje nica ikintu kitacyanze kitakemutse. Nese nekeza prane bimbaza ngo atekereje iki? Natekereje Dani. Dani azabimfasha. Kuko mu rugo nyine basi ko ndi kwiga icyongereza hano kakira. Reka Dani turimo turafashanya. Cyangwa ubundi wuburana ibitekerezo niyo mpamvu nkwemera. Dani namwemereye ko ngiye kumufasha ukava hano. Imipango nta kintu cyambere no gutekereza cyane kandi make urabizi nge nawe turumwe nago nagusiga ngusize hano sinzi nimba wabyishoboza noneho wamfana nta yantu habite babo ndoshye naroma kandi koko Dani ngomba gukora uko ashoboye kugira ngo abone ko hari ikintu ndi gukora ko hari ikintu kiri guhinduka bitise nawe yampinduka ugasanga aradufashe bazira dufashe kandi arizo mu mesi shise dainabo twabyumvaga kimwe ariko ibyo bavandimwe ntiwamenya ngo biyongera hehe naho umugore n'umugabo sasa nuko nimeze cyangwa ku rusengero ngo baranyeneye ngo nimba banyeneye n'iki ahubwo se udahari ntabwo bakora we shahare mu imana remagira umunwa munaniye ibanga nicyo yibagiwe niho byaba ibyo cyangwa atari byo ubusa kwa ko umuntu amenyereye ko ugenda ateranya avuga ntiwamenyeye kuko nimba uri kuvugisha ukuri nimara kubana na Dani sharembe nzamunywesha amazi reka basi ho gatoya abanza rero nabari kurwanya mu bana wakenewe emi ni musaza wanjye byuzabyibuke ako niko koko mana yange nzakora iki nzavuga ingeze ryari abaye kize kandi niko uziko mu makaye na mamagaya mbaza ngambira iki ngo ubwire iyo ndaye ngiti yawe ngo abakuru sara afite ngo yamenye ngo kusiga gukundana na Dani urikumva ngo ushaka ngo wabireka ngo kwibuka ufite urufitanye na Karine
Mukunzi w'icyo manzi.